burya icyo wemera nicyo ubona. Umunsi umwe natembereye inshuti yanjye ituye mu mujyi bita Malmo hari mu gihugu cya Swede, maze ambwiriye inkuru y'abacuruzi b'inkweto babiri bakoreraga ibigo bibiri bitandukanye by'i Burayi. Aba boherejwe muri Kongo, bishoboka ko ari muri Kongo Kinshasa, kugira ngo bige bamenye uko isoko ry'inkweto rihagaze. Umwe muri abo bacuruzi bombi yinubiye aka kazi, naho undi yarabikunze ndetse anabibonamo uburyo bukomeye bwo guteza imbere ikigo cye. Bombi bageze muri Kongo bize isoko ryaho ry'inkweto, hanyuma bohereza ubutumwa mu bigo byabo. Wa wundi wari winubiye kujyayo yanditse amagambo agira ati, nataye umwanya w'ubusa, nta soko ry'inkweto riri muri iki gihugu, nta muntu n'umwe wambaye inkweto. Naho wa wundi wabibonagamo amahirwe akomeye nawe yandika ubutumwa bugira buti, mbega urugendo rwiza, abakiriya bashobora kutugurira inkweto ntibagira umubare, nta muntu n'umwe wambara inkweto. Jya umenya gushingira kuri wowe ubwawe. Hari umuvugo umwe wanditsemo ngo abagabo babiri b'imfungwa barebeye mu rugi rwa gereza, maze umwe abona icyondo undi abona inyenyeri. Naho witwa Shakespeare yigeze kuvuga ati, ikintu cyose kibaho kivuye mu bitekerezo, ibyo wemera nibyo biukuri kwawe. Itegeko ryo gutekereza rijyana n'itegeko ryo kwemera. Iryo tegeko rigira riti, ibitekerezo byigaragaza ubwabyo, ibitekerezo biba biri mu mutwe byigaragaza uko biri, maze kera kabaye imbuto zabyo zikagaragara hanze. Icyo ugomba gukora ni ukwitekereza impande zose kugira ngo umenye ukuri kw'aya mahame y'ibihe byose. Igiti kigaragazwa n'imbuto zacyo. Mu isezerano rishya Yesu agira ati, tuzabamenyera ku mbuto bera. Ni muri Matayo ibice 7:20. Akenshi ushobora kumenya icyo umuntu atekereza ugendeye ku mbuto yera mu buzima bwe. Akenshi umuntu ufite ibyishimo, ufite ubuzima bwiza w'umukungu, ufite inshuti nziza ndetse n'umuryango, abona ubuzima ari bwiza buri gihe. Byanze bikunze aba yemera ko yaremewe kwishima ndetse no guhirwa. Mu myaka yashize kaminuza ikomeye yo muri Amerika bita Harvard yakoze ubushakashatsi maze ivumbura ibintu bitatu byashoboraga kuzabaho kandi byabayeho. Icya mbere, yabonaga ko mu mwaka wagombaga gukurikiraho hazabaho impinduka nyinshi ziruta izigeze kubaho. Icya kabiri, babonye ko mu mwaka wagombaga gukurikiraho hazabaho ipiganwa ritari ryarigeze ribaho. Icya gatatu, babonye ko hazabaho imikorere n'uburyo bwo gutera imbere butigeze kubaho. Icya kane, bafashe umwanzuro kandi bagaragaza ko batazabasha kugendana n'impinduka za buri kanya n'ubwiyongere bw'ipiganwa ndetse no kubyaza umusaruro imikorere mishya, bashobora kuzaba baratakaje akazi kabo mu myaka 2. Ku bijyanye n'imikorere, ukuri ni uku, ubu ngubu hari imikorere n'uburyo bwo gutera imbere bwinshi kurusha mbere. Imikorere y'ubu kandi itandukanye n'iya kera. Ubu ngubu hari imikorere myinshi ituma abantu benshi bagera ku ntego zabo zo kugira ubuzima buzira umuze, ibyishimo no kwigenga mu bukungu. Iyi mikorere myinshi gutya nta na rimwe yigeze ibaho mu mateka ya muntu, ariko kugira ngo iyi mikorere ibyaze umusaruro ugomba kugendana n'ibihe uko byaba bimeze kose. Kimwe mu mahirwe dufite abantu bake babonye kandi bemera ni ukuba twaravutse kandi tukaba dufite ubuzima muri iki gihe turimo, aho isi igeze. Iyo usubije amaso inyuma ukareba mu mateka, ubona ko muri iki gihe turimo indwara nyinshi zaraciwe, nta ntambara cyangwa se impinduramatwara zikomeye zihari ugereranyije no mu myaka yashize. Ifaranga ntabwo rita agaciro uko ryishakiye ugereranyije no mu myaka yashize. Hari icyizere cyinshi cyo kuzagira abantu bashaka ibyiza kandi bazana udushya. Tugeze mu bihe by'amata n'ubuki umuntu yari yarifuje mu mateka ye. Kubyaza umusaruro ushoboka wose ibyiza bigaragara muri iyi si ya none nibyo bigomba kuba intego mu rwego rwo gushaka hazaza heza. Ariko ntitugomba kwibagiza ko umuntu ashobora kugenda ahura n'ingorane zaba izo mu buzima busanzwe, iza politike ndetse n'iz'ubukungu. Ibibazo by'iterabwoba mu isi birimo gutera igihunga n'umutekano muke mu bantu, ariko nta kundi byagenda. Ari bibi ari byiza byose bibaho mu buzima. Ibi ni ibibazo tugomba guhangana nabyo kandi bikarangira tubivugutiye umuti. Icyo wakwishimira kuri wowe ni uko hari uburyo bwinshi bushoboka wakoresha ngo witeze imbere. Nta murongo ntarengwa ubaho. Uyu murongo ntarengwa ntago ubaho mu buzima bwo hanze yawe. Akenshi uyu murongo uwishyiriraho mu gutekereza kwawe, ukawishyiraho mu myemerere yawe. Iyi ni imyemerere ikora nka feri, ikoma mu nkokora ubushobozi wifitemo. Iyi ni imyemerere ituma wumva ntacyo ushoboye ukagera bugufi ugereranyije naho wakagombye kugera mu by'ukuri. Ibi bikubuza gutera imbere, biba imbere muri wowe ntibiva hanze. Abantu benshi barisuzugura bakumva ko ntacyo bashoboye, ko nta bwenge bafite, ko badashobora kwivumburira cyangwa se ko ntacyo bazi kugira ngo babe bagera ku cyo bashaka. Ikigaragara ni uko imyinshi muri iyi myemerere nta shingiro bifite mu by'ukuri.
iyi myemerere ntiyukwitse. Mu by'ukuri hari ibintu bikeya udashobora kugeraho kubera ko ufite aho ugarukira keretse wemera mu bitekerezo byawe. Mu magambo ye umugabo witwa Henry Ford yagize ati, if you believe you can do a thing or you believe you cannot, in either case you are probably right. Niba wemera ko ushobora gukora iki n'iki, ku rundi ruhande ukaba utemera ko wabishobora, ibyo ari byo byose kimwe muri ibyo ni ukuri. Dore ikintu gikomeye twafata: kwifuza ikintu cyane bijyana n'ubushobozi bwo kukigeraho. Kwifuza ikintu ni ikimenyetso cy'uko muri wowe wifitemo ibikenewe byose kugira ngo bigereho. Ikiba gisigaye ni ukubikora ukabigeraho. Akazi kawe ni ukumenya ibintu byose wakora kugira ngo wongere amahirwe n'ikigereranyo cyo kugera ku byo ushaka kandi wateganyije. Kwizera ibyiza. Itegeko ryo kwiringira rishobora gutuma uhirwa. Iri tegeko rigira riti, ibintu wizeye kandi ufitiye icyizere, bimwe bita confidence, biba inkingi ugenderaho kugira ngo ugere ku byifuzo byawe. Kugira ibyiringiro birashoboka ko ari cyo kintu gikomeye kandi cyo kwizerwa mu bintu byose. Iyo umuntu azi neza ko ibyo ari gukora bizageraho bimugeza, ntabwo acogora. Umuntu yiyemeza gukora ibintu iyo yizeye cyane kandi yiringira ko ibyo akora hari icyo bizatanga. Kugira ngo mu mitekerereze yawe higanzemo ibyiringiro, ujye uvuga aya magambo uko umunsi utangiye buri gitondo: nizeye ko uyu munsi hari ikiri bumbeho cyiza. Uzajya usubiramo aya magambo inshuro nyinshi kugeza igihe uzumva usazwe n'ibyiringiro mu buryo budasubirwaho. Nizeye ko uyu munsi hari ikiri bumbeho cyiza. Igihe umunsi ukiri ikibu, ujye wisuzuma hanyuma utekereze ku byabaye uwo munsi. Uzatangazwa no kubona hari ibintu byinshi bizaba byakubayeho, byaba byoroheje cyangwa se iby'igitangaza, bitewe n'izo ngufu z'ibyiringiro wishyizemo. Abantu benshi bahiriwe bakagera kuri byinshi mu buzima bwabo barangwa no kugira ibyiringiro tuvuze haruguru. Bahora biringira kugira icyo bageraho kurusha kwiheba. Igihe cyose biringira gutsinda kurusha kuneshwa. Biringira ko buri kintu cyose bagikuramo ubumenyi, experience. Mu bintu byose bahura nabyo bibanda cyane cyane ku bintu byiza kandi bafitiye ubushobozi. Ntibajya biheba. Niyo byanze babifata nk'ingorane z'akanya gato kandi zigomba kubigisha isomo. Ibanga ry'abakire mu bukungu. Abagabo cyangwa abakire bakize kurusha abandi mu Rwanda bafite ikintu kimwe bahuriyeho. Icyo kikaba ari ukugira ibyiringiro, ibyo bita positive expectance. Bagize umuco wo gusubira inyuma bakareba, bakiga mu ngorane, imbogamizi cyangwa se amahirwe bagize kugira ngo bamenye impamvu no kugira ngo niba hari amakosa bakoze batazayasubira mu bikorwa byabo by'imbere hazaza. Ibyo kandi babigezeho, inyungu bakuyemo zirigaragaza. Nawe rero ugomba gukora utyo. Akazi cyangwa ubucuruzi bwawe ugomba kubitangira ufite icyizere ko bizagenda neza. Ugomba kugira icyizere ko abantu bazagura ibicuruzwa byawe cyangwa se serivisi utanga. Ugomba kwizera ko banki ukorana nayo cyangwa se abandi bantu bazaguha amafaranga ukeneye gukoresha. Ugomba kwizera ko uzakurura kandi uziyegereza abantu cyangwa se intiti, abo bita the best people, bazagufasha kugira ngo inzozi zawe zibe impamo. Uyu muco wo kwizera ni urumuri rukugenda imbere, rukakumurikira buri munsi, rukagufasha gusiga ikimenyetso ku bantu bose uhuye nabo. Igihe habayeho imbogamizi cyangwa se ikibazo uko cyaba kimeze kose, ugomba kuhakura isomo, ukahigira cyane uko bishoboka kose. Kirazira kumva ko ntacyo uzageraho cyangwa se kwishyiramo kuzatsindwa. Ntuzavuge ngo iki kirakomeye kandi utaragikora. Ugomba gufungura umutwe kandi ukareba kure. Ugomba guhora witeguye kugerageza ibintu bishyashya, maze uburyo butagezweho ugatandukana nabwo. Ishyiremo ko nta na rimwe uzacika intege. Reba nawe uranzwe n'iyi mitekerereze buri munsi, byarangira ugeze ku ki? Iyo witekerezaho ugatekereza no kubibera hanze aha, bigufasha kwiremamo icyizere. Ibyo wemera aho uri bikuremamo ibyo uzageraho, nabyo bikagena imyifatire yawe. Ya myifatire ikagena imyitwarire yawe, bityo n'imibanire yawe n'abandi. Byongeye kandi uko witwara ku bandi nuko ubanye nabo, nabo niko bakwitwaraho, ni nako babana nawe. Uko ugenda urushaho kwigirira icyizere niko ugenda wiyumvisha ibyiza biri imbere. Ibi bizatuma urushaho kongera imbaraga zo kwigarurira ibintu n'abantu mu buzima bwawe, maze bigufashe kwesa imihigo ku buryo bwihuse. Uzaba urimo gutegura ejo hazaza hawe, kandi buri gihe abantu bazajya bagufata nk'umunyamahirwe. Koresha ubushobozi bwose ufite mu mutwe wawe. Iyi ntekerezo yawe ya kure, ingi ni ubwonko, ari naho hava ubushobozi bwo kureshya cyangwa se gukurura. Ibitse intego ziri muri gahunda yawe, utangira gukurura abantu ndetse naho uzakura ubushobozi kugira ngo ubigereho.
intekerezo yawe ya kure ifata amagambo n'ibikorwa byawe ikabihuza n'imitekerereze yawe ndetse n'ibitekerezo byawe. Kuvuga dukoresheje ibimenyetso bikorwa n'ibice by'umubiri, uburyo tubona abantu, ibi byose bigengwa n'intekerezo yawe ya kure. Uburyo bw'imitekerereze yawe ya buri munsi uba wareretse intekerezo yawe ya kure nibwo bugenga imikorere y'ijwi ryawe, ikigero cy'ingufu z'umubiri wawe, gushidukira ikintu ndetse n'uko ufata ibintu. Intekerezo yawe ya kure ifite imbaraga zidasanzwe, ikora amasaha 28 kuri 28. Iyo utangiye kuyitabaza kugira ngo ugere ku ntego zawe, uhita wihuta ujya imbere ku muvuduko udashobora kwiyumvisha. Koresha ihame ry'ibihumyo. Ku bwonko bw'umuntu hariho akantu kameze nk'urutoki, kameze nk'icyuma kigena iyakira ry'umuntu uguhamagaye kuri telefone. Urwo rutoki rero rwakira ubutumwa rukabishyikiriza intekerezo yawe. Uru rutoki mu cyongereza bita reticular cortex rukora bishingiye ku mategeko uba wabihaye ajyanye n'ibyo ushaka cyangwa se ibyo ubona bigufitiye akamaro. Aha twatanga urugero, iyo wishyizemo ko ushaka imodoka cyangwa igare ryo gukoresha mu bucuruzi bwawe, wenda ya modoka isa n'umutuku, ugera ukajya ubona bene izi modoka cyangwa se amagare zuzuye ahantu hose. Uko kwifuza cyangwa se intego bituma reticular cortex yawe ikanguka, hanyuma mu mutwe wawe hakiberamo imodoka zisa n'umutuku cyangwa se amagare. Ahantu hose uzaba uri nta kindi uzajya ubona uretse izi modoka. Uzajya uzibona buri gihe zikata amakorosi cyangwa se bazihagaritse ku muhanda. Uzajya ubona ahantu hose huzuye amashusho yazo ndetse hari n'ibyapa bizamamaza. Kubera izi mpamvu rero uzakora uko ushoboye ureshya abantu ndetse ushakishe n'ibitekerezo bizagufasha kugera kuri izi modoka. Mu by'ukuri se, iyo urebye inyuma hari ikintu wamaze igihe kirekire ushaka hanyuma bikakunanira kukigeraho? Ibyinshi ushobora kuba warabigezeho mu buryo butangaje ariko ukaba utari wakabitekerezaho. Iyo wishyizemo ko ugomba kwifasha kandi ugatera imbere mu bukungu, ushakisha amakuru yose, abantu ndetse n'ibintu byose byagufasha kubona amafaranga, nibwo rero uzatangira kujya wiyegereza abantu bashobora kuguha ibitekerezo ndetse no kukugira inama. Kugira ngo ubonere ibisubizo ibibazo byawe by'ibanze, uzatangira kujya usoma ibitabo ndetse n'ibinyamakuru. Uzibona watangiye gukora ibikorwa bishobora kugufasha muri uko kwifasha gutera imbere. Ishyiremo ko ugomba guhirwa. Ibintu byose umuntu akora biba bijyanye na gahunda isanzwe iba muri we. Iyi gahunda ishobora kuza gutya cyangwa se ikabaho kubw'ubushake bwawe mu gihe ufite icyo ugamije. Mu gihe ufashe ingamba zo kugira icyo ukora ku buzima bwawe, iki gihe uba wongereye cyangwa se ucanye urumuri rw'amahirwe. Aha niho uzatangira umenyesha, utegeka, ugenzura ubwonko bwawe 100% ibyo ushaka kugeraho. Iyi gahunda ushobora kuyubahiriza no kuyitaho wubahiriza ibyo uvuga kandi usubiramo buri gihe. Uko kuvuga ibintu bisubiramo mu by'ukuri ni ikintu gikomeye, gishobora guhindura ibitekerezo byawe, uko wiyumva ndetse n'imyitwarire yawe. Nk'uko ikintu utekereza kenshi ari cyo uba, ni na kuba icyo uvuga kandi wemera. Intego zawe wizeye uhoza mu kanwa, mu ndagihe kandi ku giti cyawe bizagera mu ntekerezo yawe ya kure, bihinduke nk'amategeko ngenderwaho. Aha rero nibwo intekerezo yawe ya kure izatangira akazi kayo ko kwinjiza izi ntego mu buzima bwawe. Reka dufate urugero, iyo usubiyemo inshuro nyinshi amagambo nk'aya: ndashaka amafaranga 100,000 ku kwezi, ndashaka amafaranga 100,000 ku kwezi, ndashaka amafaranga 100,000 ku kwezi, ibi bigenda birushaho kukwinjira mu ntekerezo yawe ya kure. Ubu rero biba byarangije kubona umwanya ukomeye mu ntekerezo yawe ya kure ndetse bikagira ingufu. Bidatinze rero ibi bizatangira gukorwa muri wowe ubwawe naho uri hose kugira ngo iyo ntego yawe igerweho. Ikigaragara nuko abantu bose bahiriwe usanga buri gihe bavuga n'icyizere cyinshi ibintu bashaka kugeraho. Bemera ko nk'uko umuntu abicyo atekereza agomba kuba n'icyo avuga. Kubera ibyo rero bahora biyemeye bavuga ku bintu bashaka gusa, bakirinda kuvuga ibintu bidashoboka. Ibyo ukora bigaragaza ibikurimo. Itegeko ryo guhuza niryo risobanura ku buryo bukomeye kurusha ayandi mahame ajyanye no guhirwa. Iri tegeko rirakomeye, ryerekana kandi rigasobanura hafi buri kintu cyose kikubayeho cyangwa se umuntu akoze. Iri tegeko rigira riti: ibintu byose umuntu akora cyangwa se agaragaza inyuma ni ishusho cyangwa indorerwamo y'ibintu biba bimurimo. Ibintu byose ugaragaza hanze ni ishusho nyayo y'ibiba bikorerwa imbere muri wowe. Nta kundi bimeze nuko. Iyo uhagaze imbere y'indorerwamo maze ukireba, uhita ubona iyo shusho ihuje neza n'icyo indorerwamo yerekejweho. Niwitegereza buri kantu kose mu buzima, uzahita umenya uko uteye ndetse n'imyemerere yawe. Ubwo rero ntabwo ubona uko isi iteye, ahubwo ubona wowe ubwawe uko uteye. Ibyo ugaragaza inyuma bigaragaza ibikurimo imbere. Imico yawe n'uko uteye nibyo bigaragaza cyane imibanire yawe n'abandi bantu.
uko ufata abantu ndetse n'uko nabo bakubona bishingira cyane ku myemerere yawe bwite ndetse n'ibyifuzo wifuza kuzabona, bigashingira kandi n'uko nawe ubwawe wifata. Kugira ikintu wifuza imbere mu mutima wawe ndetse no kwiyemeza nibyo bizatuma uhirwa ndetse ukagera ku bukire. Ntabwo ushobora gukena mu bitekerezo ngo uzapfukize namba. Nibyo bavuga mu Cyongereza ngo people are poor on the outside primarily because they are poor on the inside. Kugira ubuzima bwiza no kumererwa neza inyuma ku mubiri, byo bita health and fitness, bishingira cyane ku buryo ubuzima bwawe no kumererwa neza bihagaze imbere muri wowe. Niyo mpamvu uzabona abantu bahora batekereza ibiryo bakunda gusa n'ababyibushye kandi ntibamererwe neza. Naho bamwe bahora batekereza ku buzima bwabo no kumererwa neza bakunda gusa nk'abananutse ndetse bakarangwa no kugira ingufu nyinshi. Ubuzima bwiza no kumererwa neza rero bitangirira mu bitekerezo. Abavuga Icyongereza bati health and fitness always begin with your thinking. Umuntu akora ibijyanye n'ibiri mu mutwe we. Iri hame risa naho ribumbiyemo andi mategeko yose ajyanye n'imitekerereze yose yo mu mutwe. Wasanga ari naryo rikomeye cyane mu bijyanye no guhirwa. Rigira riti ibintu byose ukora mu buzima bwawe biba bijyanye n'ibyo utekereza cyangwa washyize mu mutwe wawe. Kubera iyi mpamvu rero ugomba guharanira gukora cyangwa se guhimba ndetse no gushyira ibintu byiza wifuza ko byakubaho mu bitekerezo byawe. Ugomba kubanza ukabitekerezaho mu mutwe kugira ngo wishimishe cyane kandi ugere kuri byinshi. Ugomba kubanza ukabyiteguramo ukabishyira mu mutwe wawe, ukishyiramo ko ugomba kubigeraho, ko ugomba kugira ubuzima bwiza, ko kandi ugomba kwishima, ukanamenya ko ugomba kuba mu mudendezo kandi ko ugomba kwigeza kuri byinshi bijyanye neza n'ibyo ushaka. Ukamenya ko urufunguzo rw'imitekerereze yawe ari wowe urufite. Icyo ushaka cyose ugomba kubanza kugishyira mu mutwe wawe mbere y'uko kigaragara hanze. Aha rero niho uba ufite ubugenzuzi bw'ubwenge bwawe. Birashoboka ko watangira igihe ushaka kwiyubakamo ibi bintu mu mutwe. Ibitekerezo byawe byo mu gihe cyashize cyangwa se mu gihe kizaza si byo bigenga ubuzima bwawe cyangwa se ejo hazaza hawe. Ahubwo ibi bigenwa n'ibitekerezo uba ufite uyu mwanya. Ntugomba guheranwa n'amakosa yabayeho cyangwa n'ibizaza ejo utazi neza. Wifitemo ubushobozi bwinshi kubera ko muri aka kanya ufite uburenganzira bwo guhitamo imitekerereze, hanyuma icyo utekereje akaba ari cyo kigena inzira y'ubuzima bwawe. Fata diregisiyo y'ubuzima bwawe. Iyo umuntu atwaye imodoka cyangwa igare mu muhanda agakata agana mu cyerekezo runaka, aho niho nyine aba yerekeje muri uwo mwanya. Iyo agumye agatwara ya modoka agana muri cya cyerekezo, nicyo kizamwereka aho azagarukira. Ubuzima bwawe bw'ejo hazaza ntabwo buzagenwa n'uburyo utwaye imodoka cyangwa se igare, ahubwo buzagenwa n'ibyo utekereza uyu mwanya cyangwa ibyo ukora ubu ngubu. Ntibishoboka ko wafata mu maboko yawe ibintu byose bibera mu isi. Nta nubwo binashoboka kugenzura utuntu tutagira ingano kandi tugoye tuba muri ubu buzima bwa none. Ntushobora gufata mu maboko yawe buri kantu kabaye mu myaka yashize cyangwa ngo ugire icyo ukora ku bizaba mu myaka iri imbere. Ariko ushobora gufata mu maboko yawe ibiri muri aka kanya. Ushobora kugira icyo ubikoraho. Ni byiza rero kuko nta kintu ukeneye gukora kugira ngo utegure ejo hazaza hawe, kandi aha akaba ariho wakubakira amahirwe yawe kugira ngo ugere ku bukungu bushikamye. Ugomba kumenya ibintu byose bikugiraho ingaruka. Ibitekerezo by'umuntu bigenda bihinduka bitewe n'ibibera hanze kuri iyi si turimo. Amakuru cyangwa se ibintu uhura nabyo wemerera cyangwa winjiza mu mutwe wawe buri munsi bigira ingaruka zikomeye mu kuyobora ibitekerezo byawe ndetse n'ihindagurika ryabyo. Izi mpinduka mu bitekerezo zishobora kubaho ku bushake bwawe kandi ubizi neza, cyangwa se zikaba mbi kandi zikabaho by'impanuka utabiteguye. Ingufu zo gukora iki n'iki nizo zigira ingaruka ku mitekerereze yawe, ku buryo wiyumva ndetse n'uko witwara. Ibi rero bikugiraho ingaruka uko umeze ubu ndetse n'uko uzamera mu gihe kizaza. Ibintu byose byihindira mu mutwe wawe bituma habaho ingufu zo kureshya no gukurura, zishobora kugukururira ibintu ushaka ndetse n'ibyo udashaka. Niba uzi ko ibintu byose bigukikije bikugiraho ingaruka, ni ngombwa no kumenya uko ugenzura ibintu byose byinjira mu bwenge bwawe uhura nabyo. Nk'uko urya ibiryo bikize ku ntungamubiri kugira ngo umererwe neza mu mubiri, ni nako ugomba kwinjiza mu bwenge bwawe ibintu bifite akamaro bishobora gutuma umera neza mu mutwe. Wagombye gusoma ibintu bikubaka, gahunda nziza za radiyo akaba arizo ukurikira, ukareba amashusho ya video afite akamaro kandi ugakorana n'abantu bazima bamwe bita inyangamugayo. Ubwenge bw'umuntu ni ikintu gikomeye mu mubiri we. Niyo mpamvu wakagombye kukibera ingabo, ukakirinda kwangirika kandi ugahora ushaka icyagiteza imbere. Fata urufunguzo rw'ubuzima bwawe.
ikindi kintu cyizewe gituma amahirwe yo guhirwa mu buzima yiyongera ni ukumenya ko nta wundi ugushinzwe ko ibikubaho byose ari wowe bireba. niwe ushinzwe kureba kugera no kumenya ibintu byose byakubayeho cyangwa se ushaka ko byakubaho. Ikiranga umuntu w'inyangamugayo ni ukudahora ashaka urwitwazo rw'ibintu no kudashyira abandi mu majwi cyangwa se ngo yinubire uko abayeho. Wagombye guhora uvuga usubiramo uti ni njye bireba, I am responsible. Mu kurangiza rero twavuga ko ari wowe ushinzwe bidasubirwaho ikintu cyose uhuye nacyo mu buzima bwawe, kuko ibitekerezo ari ibyawe. Tukaba tuzi ko umuntu aba icyo atekereza. Aho uri n'icyo uri cyo niwe wabihisemo. Niba hari ikintu icyo ari cyo cyose kitagenda mu buzima, nta wundi uretse wowe ushobora kuzana impinduka. Kwemera ko ibintu bikureba ni ibintu bifasha cyane. Ibi biguha ku buryo budasubirwaho imbaraga zo kwita ku nshingano, ubuzima bwawe ndetse no ku bintu byose uhura nabyo. Ugomba kwita ku bitekerezo byawe kuko ari byo bigena ubuzima bwawe, ibindi byose bizizana. Ushobora guhirwa mu buzima bwawe igihe cyose wiyemeje kujya utekereza ku bintu ushaka gusa. Ya reticular cortex yawe izahita ikanguka hanyuma itangire gukora. Aha rero niho uzatangira kwigiza inyuma ibitekerezo byatuma udatera imbere, utandukane n'ibitekerezo bishobora gutuma wumva ntacyo ushoboye. Iki gihe amahirwe yo kugera ku byo wifuza azaba arimo kwiyongera. Reka tuvuge ko uguze imodoka nshyashya nziza cyane mu Kagera Motors. Watangira kuyigendesha mu muhanda ukabona iragenda neza kandi nta kibazo ifite. Ubwo se urakeka kuko kugenda neza hari biba byapfuye kubaho gutyo gusa? Oya. Uko bimeze ni uko byaba imodoka, ibikoresho mu bijyanye na muzika, isaha cyangwa se za mudasobwa, byose biba byarakozwe hagendewe ku mategeko runaka ya mekanike, ubugenge ndetse n'amashanyarazi. Kuba bikora neza si impanuka. Ibi rero birasa neza nibyo twahoze tuvuga. Igihe cyose uzashyira mu bikorwa ibintu bifasha kugira ngo umuntu ahirwe, uzagera ku bintu byinshi by'ibitangaza. Abantu mubana uzabarangaza imbere, ubabera urumuri. Uzagera kuri byinshi kurusha uko wakekaga. Uzaba urimo gutegura ubuzima bwiza bw'ejo hazaza. Ibi rero biraharanirwa, ntabwo bipfa kwizana. Ibyo uzageraho azaba ari umusaruro w'ubuvanganzo bwawe.